tubanye natwe Yesu waraturinze Yesu ubitugerageza Yesu wabanye natwe ibyaduhigaga byose wabanye natwe ibyo tutari kwishoboza waduhaye imbaraga ikiruta byose watugize abaragwa b'ubugingo wabanye natwe Yesu waraturinze Yesu ubitugerageza Yesu wabanye natwe ibyaduhigaga byose wabanye natwe ibyo tutari kwishoboza waduhaye imbaraga ikiruta byose watugize abaragwa b'ubugingo abakumenye bakakwizera hari icyo data watuvuzeho ijambo ryawe riti ubasha guhindura ariko nuhinduka uruko wahoze abakumenye bakakwizera hari icyo data watuvuzeho ijambo ryawe riti ubasha guhindura ariko nuhinduka uruko wahoze intege kubwo ibibazo byinshi by'isi uhura nabyo intambara ugupfusha inzara kwambara ubusa ibyo byose bizashiraho twigira iwacu mu munezero wigira ubwoba wicika intege kubwo ibibazo byinshi by'isi uhura nabyo intambara ugupfusha inzara kwambara ubusa ibyo byose bizashiraho twigira iwacu mu munezero abakumenye bakakwizera hari icyo data watuvuzeho ijambo ryawe riti ubasha guhindura ariko nuhinduka uruko wahoze abakumenye bakakwizera hari icyo data watuvuzeho ijambo ryawe riti ubasha guhindura ariko nuhinduka uruko wahoze neza ntabwo badufite guhinduka wavuze ko uzaturengera ntabwo badufite guhinduka wavuze ko uzadura ubyaro mana we n'ukuri guhinduka oh warabivuze kuzabana natwe Abakumenye bakakwizera